ntabwo abantu biga Imana, ahubwo abantu baganira ku mirimo yabo. Teoloji ni iki? Ni ngombwa. Teoloji ntabwo ari ngombwa, ariko ni ingenzi. Biratandukanye. Kuba ngombwa ni ukuvuga ngo ntiwakora utayifite, ariko kuba ingenzi ni ukuvuga ngo wayifashisha. Kumenya inyigisho z'ibinyoma z'amaherezi zinjiriye itorero bisaba kwiga teoloji. Nka Marisiyoni yaravuze ngo hari Imana ifuha yo mu isezerano rya kera. Arebeye mu Kuva ibice 20:5 avuga ko hari Imana ifuha, ya Mana ihora abana gukiranirwa kwa base, ya Mana ikubitiraho, ya Mana yikunkumura inkuba zigahinda, imirabyo ikaraba. Yavuze ko iyo Mana itandukanye n'Imana y'inyembabazi. Avuga ko iyo Mana yahoraga abana igahora umuntu kugeza kubuzukuruza ndetse n'ubuvivi bw'abandi Imana. Avuga ko iyo Mana ifuha atari yo Mana yemeye gutanga Yesu Kristo. Yigisha ko ari Imana ebyiri rero. Kwabo muri Ancien Testament bagomba kuba bari bafite Imana yabo, nabo mu isezerano risha bakagira Imana yabo. Abagatulika bakavuga ko abaporoso bayobye. Ababivuga ni abantu batize teoloji. Padiri azi ko umupasiteri atayobye, na pasiteri azi ko padiri atayobye, ariko abakristo b'abagatulika bazi ko abakristo b'abaprotestanti bayobye, abakristo b'abadivantiste bazi ko abakristo ba ADPR bayobye, n'abakristo ba ADPR bazi ko abakristo b'abadivantiste badakijijwe. Hari n'abantu bamwe basengera muri Methodiste yaje kubwiriza mu Bangirikane bakamuhagarika, abandi baba babwiriza muri ADPR baje kubwiriza mu Methodiste bakabahagarika. Uko ni ukudasobanukirwa na teoloji. Kwizera ni kumwe, ariko abantu baratandukanye. Umwuka numwe, umwami numwe, Imana nimwe, ariko abantu baratandukanye. Igituma abantu batavuga bimwe ntabwo ari Imana ibitera, ntabwo ari Yesu bitera, ntabwo ari agakiza kabitera, ntabwo ari imyizerere ibitera, ahubwo nuko abantu batandukanye. Twese iyo dukora turwanirira kumenya Imana, Imana irabyemera. Waba Methodiste Imana irakwemera, waba umwangirikani Imana irakwemera, waba umu ADPR Imana irakwemera, waba umu Restoration Imana irakwemera, waba umugatulika Imana irakwemera. Icy'ingenzi nuko pwe centrale inyigisho zacu zaba zishingiye kuri Yesu. Abantu batize teoloji rero yumva ko udasengera mu itora adasengeramo ari umupagani, kandi n'abayobozi babo bakabyishimira ngo baramudasengana bari abapagani. Icyo ni ikinyoma, ni intwaro Satani yifashishije kugira ngo abwire abagatulika ko ababatisi atari bazima, atari abakristo, kugira ngo abwire ababatisi ko abadivantisi atari bazima, kugira ngo abwire abangirikane ko abametodiste atari bazima, kugira ngo abwire abadivantisi ko abapentekote atari bazima, kugira ngo abwire abahamya ba Yehova ko abafite indi myizerere atari bazima. Utarize teoloji yibwira ko abantu bakijijwe bose, bambara kimwe, barya bimwe, biyuhagira kimwe, baryama kimwe, batura mu mazu amwe. Ariko abize teoloji bamenya kubitandukanya. Iyo ni ingingo ya 4, kumenya gushira ubutumwa bwiza mu gihe. Navutse mu 1959, uruhu bampetsemo nararubonye muri 1963, nararubonye. Barambwira ngo uru nirwo tuguhekamo. Data yari umukire, ntabwo yari umukene, yari afite inka nyinshi muri 60, nyinshi cyane, ariko ntabwo kumpeka mu ruhu bwari ubukene, ahubwo kumpeka mu ruhu wari umuco w'ahantu. Uyu munsi wa none wakwinjira mu rusengero yambaye uruhu bakwiruka bose bagasohoka, kuko ntabwo ari igihe cyarwo. Umuntu rero wize teoloji ni ushobora gushira ubutumwa bwiza mu bihe, agashobora kugereranya n'ibihe. Ariko kutiga teoloji, umuntu yibwira ngo utambaye uruhu kuko ariko twambaye mbere ni icaha. Bibiliya ya mbere yanditswe ku mabuye, ibyo ba Mose bakoreshaga bandika ku mabuye. Babona ko amabuye aremereye, bahitamo kwandika ku mfunzo iminoka. Za mfunzo zanyagirwa zikangirika, baje inama yo gushakisha impu abarizo bandikaho. Za mpu barazandika kuko zari zizi kurinda imvura kandi zikarinda ibyanditswe byera, nazo zirasaza, bazita za parisheme. Babaze kwandika ku mpu byanditswe byera babizana ku mpapuro, abazungu baze kuzana inganda. Iyo bavaga ku mabuye bakaja ku mfunzo baratangaraga ngo abantu baraguye. Iyo bavaga ku mfunzo bakaja ku mpu baravanga abantu baraguye. Iyo bavaga ku mpu bakaja ku mpapuro abantu baravuze ngo baraguye. None uyu munsi wa none abantu bari kubanga abantu badakoresha Bibiliya, agakoresha telefone ngo baraguye.
umupasiteri wasomeye Bibiliya muri telefone ku ruhimbi wa mbere baravuze ngo ni ikimenyetso cya nyamaswa ngo ni antikristo. N'abaciriritse batangiye kumenya ko Bibiliya telefone ariyo ibangutse gukoresha kuko ukora bikizana. Ariko hari urujijo ruhari rw'abantu bamwe bavuga bati buriya abantu bize theology ntago bagira umwuka wera. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Reka gusuhuze inshuti ya gusenga everyday, nizere kuri mu musanzo muri kumwe nanje Manirakiza Edouard. Twakiriye abantu bari mu Rwanda, abari mu Burundi, abari mu biyaga bigari, mwumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge, tubakira kuri channel ya gusenga everyday, tubabwira ngo Imana yo mu ijuru ibaduhere umugisha. Abari muri Amerika turabasuhuje, Imana ibahe umugisha. Abari muri Aziya, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Abari muri Australia, Imana ibahe umugisha. Abari muri Europe, Imana ibahe umugisha. Na cyane cyane tubabwira inshuti zacu ziri mu Birigi, tubabwira ngo Imana ibaduhere umugisha kuko muri inshuti zakadasohoka. Kuko muri kamera ya gusenga everyday turi kumwe na dogiteri pasiteri Mpazibire. Waho dogiteri? Naho neza. Imana iguhe umugisha kuba witabiriye ubutumire bwa gusenga everyday. Pasiteri, mbere yuko winjira kuko cyane yacu tugusenga buri munsi, mbere yuko usenga tugiye twagutumiye ngo utuganirize uburyo abantu bumva Imana mu buryo butandukanye. Pasiteri, watangira usenga Imana kaze. Imana turagushimiye, turaguhimbaje, ugize neza uyu mwanya mwiza duhaye. Turi imbere yawe kugira ngo uze hafi yacu kubwo kwamamaza ishimwe ryawe, ko waraduhamagaye dukura mu mwijima tugeza mu mucyo w'itangaza. Ubutumwa bwawe buri mu ijambo ryawe, kandi ndakwingize kugira ngo bugere kuri benshi. Hari ababyumva bari mu mahanga yose no mu mahanga atandukanye, ibihugu bitandukanye, uduce dutandukanye, abo bose bakurikirana ijambo ryawe babashe kunyurwa naryo kandi rihindura imitima yabo, kugira ngo bose bagomoreye kugukurikira kandi bakumenye mu izina rya Yesu Kristo. Amena. Kaze pasiteri, tugarutse mu kiganiro na pasiteri Mpazibirego, uburyo abantu bumva Imana mu buryo butandukanye. Pasiteri, impamvu twagutumiye nk'umusesenguzi, nk'umuntu w'umuhanga mu bijyanye na Bibiliya, udusobanurire uburyo abantu bumva Imana. Turaganira uburyo butandukanye abantu bumva Imana, ariko tubishize mu ngingo nziza z'ingenzi tuzaganiraho nubwo bidashobora kurangira none. Ariko turareba ijambo theology. Theology niryo rituyobora mu nzira yo kumenya Imana. Tugiye kubanza gusoma Abakorinto ba kabiri ibice 10 umurongo waho wa 5, twumve uko atubwira. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Nongere nsome. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose kishiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Ubwo turareba theology niki kuko nibwo bumenyi bw'Imana hano banditse ahangaha. Turareba theology niki. Iryo jambo ryakomotse ku mugabo umwe witwa Plato, ni Umugiriki, yabayeho mu mwaka wa 384 mbere ya Yesu kugeza 322. Yitwa Plato, ni Umugiriki. Iyo wavuze ngo ijambo theology ritujana mu nzira yo kumenya Imana, rigizwe n'amagambo abiri. Avuga ko theos bisobanura Imana mu rurimi rw'Ikigiriki, none logos bigasobanura ubumenyi, inyigisho, ijambo. Noneho rero ayo magambo yose akabasobanura theology: ubumenyi, inyigisho, ijambo, akaba ryo byitwa theology, kumenya Imana. Noneho rero ijambo turareba yaravuze ngo ayo magambo yombi ni abumbye iryo jambo ryo kumenya Imana, theology. None haravuga ati theology ni ubumenyi, ni ikiganiro, ni ijambo, ni inyigisho bituganisha ku kumenya Imana. Mu by'ukuri rero ntabwo abantu biga Imana, ahubwo abantu baganira ku mirimo yabo.
nandi byo mpamvu Zaburi ya 8 umurongo wawo wa 4 kujya kwa 6 aravuga ngo iyo nitegereje ijuru n'isi mirimo y'intoke zawe ukwezi n'inyenyeri ibyo waremye ndibaza nti bese umwana w'umuntu niki kugira ngo umugenderere abavuga ngo nitegereje isi n'ijuru imirimo y'intoke zawe ukwezi n'inyenyeri ibyo waremwe bituma nibaza nkavuga ngo mbese umuntu niki umwana w'umuntu niki kugira ngo umugenderere. Ubwo nukuvuga ngo hano aravuga ngo teoloji nyine n'ubumenyi ni inyigisho ni ijambo ni ikiganiro cyerekeye kumenya Imana. Angani bavuga ngo dukubita hasi ikintu cyose cishire hejuru kurwanya kumenya Imana impaka zose tukazikubita hasi. Ariko noneho uwitwa Aristote we yaravuze ngo Imana muri teoloji n'ukwiga uguhoraho no kudahinduka kwayo. Kwiga guhora no kudahinduka byaturutse ku muntu witwa Aristote n'umugiriki nawe yabaye muri 427 apfa muri 348 ni wavuze ngo teoloji n'ukwiga ubusobanuro bwo kumenya guhoraho kw'Imana no kubaho kwayo no kudahinduka kwayo niko yabisobanuye. Ariko watanze ingingo iheruka witwa Rabunere arema umudage Karire Rahana yaravuze ngo teoloji ni ubusobanuro bugororotse bwishurirwa riva ku Mana mu buryo bwumvikana binyuriye mu kwizera k'umuntu. Teoloji ni ubusobanuro bugororotse bwishurirwa riva ku Mana noneho mu buryo bwemewe ariko binyuriye mu kwizera k'umuntu. Niko Karire Rana yabisobanuye. Ubwo rero turareba teoloji ni iki. Ku ngingo ya kabiri turareba ni ngombwa. Angaha turasubiza bwangu tuvuga ko teoloji atari ngombwa ariko ni ingenzi. Teoloji ntabwo ari ngombwa ariko ni ingenzi, biratandukanye. Kuba ngombwa nuvuga ngo ntiwakora utayifite, ariko kuba ingenzi nuvuga ngo wayifashisha. Ariko iyo hatari hirerero umuntu ngo abe yararezwe neza nk'umwana w'Imana namara batizwe mu mwuka wera namara yige teoloji, ibyo bitatu biragendana. Kwiga teoloji, kubatizwa mu mwuka wera no kugira uburere. Abantu benshi ni ba empori ntibagira ikinyabupfura kandi barabatijwe mu mwuka wera, ugasanga baraburana barapfubusa kandi barabatijwe mu mwuka wera. Nizo mpamvu rero iyo wize teoloji warabatijwe mu mwuka wera utararezwe nabwo ntabwo wabasha kuyobora itorero ry'Imana. Noneho rero abantu bashobora kwibaza ngo turareba ingingo ya mbere ishaka kuvuga iki. Kumenya inyigisho z'ibinyoma z'amaherezi zinjiriye itorero bisaba kwiga teoloji. Urugero, hari umuntu witwa Marisiyoni, hari umuntu witwa Arius, hari umuntu witwa Ebiyoni, hari umuntu witwa Dosete, hari umuntu witwa Nestori. Ndabantu bazanye inyigisho z'ibinyoma, ababashe gufindura ko ari iz'ibinyoma nabari barize teoloji. Nka Marisiyoni yaravuze ngo hari Imana ifuha yo mu isezerano rya kera. Arebeye mu Kuva ibice 20:5 avuga ko hari Imana ifuha, ya Mana ihora abana gukiranirwa kwa base, ya Mana ikubitiraho, ya Mana yikunkumura inkuba zigahinda imirabyo ikaraba. Yavuze ko iyo Mana itandukanye n'Imana y'inyembabazi. Avuga ko iyo Mana yahoraga abana igahora umuntu kugeza kubuzukuruza ndetse n'ubuvivi bw'abangi Imana. Avuga ko iyo Mana ifuha atari yo Mana yemeye gutanga Yesu Kristo mu ijambo rivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana we w'ikinege kugira ngo uwizera wese rimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Angaha iyo Mana y'inyembabazi yemeye gutanga umwana wayo ayitandukanya n'Imana ifuha. Yigisha ko ari Imana ebyiri rero. Kwabo muri Ancien Testament bagomba kuba bari bafite Imana yabo, nabo mu isezerano risha bakagira Imana yabo. Abisezerano rya kera bagakorana n'Imana ifuha, yandi wakora gicayi gakubita, yandi yageraga mu bwoko bwayo iteraniro rikikanga, none ikikunkumura imirabyo ikaraba n'inkuba zigahinda bikaba nk'integuza y'Uwiteka. Iyo Mana ayita Imana ifuha.
iriya mana yatanze Yesu Kristo ayishira mu mana y'imbabazi, avuga ko izo mana zombi zitandukanye. Utarize teoloji rero ntabwo washobora kurwanya cyangwa guhangana n'umuntu kuwo cyangwa ngo umuvuguruze. Ingingo ya kabiri, ntashobora guhiranya imyizerere itandukanye. Abantu batize teoloji yumva ko icyo yabwiwe ariko kuri gusa. Abagatulika bakavuga ko abaporoso bayobye. Ababivuga ni abantu batize teoloji. Padiri azi ko umupasiteri atayobye, na pasiteri azi ko padiri atayobye, ariko abakristo b'abagatulika bazi ko abakristo b'abaprotestanti bayobye. Abakristo b'abametodiste bazi ko abakristo b'abangirikane bayobye. Abakristo b'abangirikane bazi ko abakristo b'abametodiste bayobye. Abakristo b'abadivantiste bazi ko abakristo ba ADPR bayobye. N'abakristo ba ADPR bazi ko abakristo b'abadivantiste badakijijwe. Abakristo baba batise bazi ko abakristo b'abagatulika badakijijwe. Iyo abantu batize teoloji ntabwo bashoboraga guhiranya imyizerere itandukanye. Ngo abari muri ADPR avuga ati nyamara n'umudivantiste n'umukristo, ngo abari muri Anglikane yumve ko n'umugatulika ari umukristo, ngo abari umudivantiste yumve ko n'umufrere ari umukristo, ngo abe ari umwanglikane yumve ko n'umumetodiste ari umukristo. Ntabwo abantu batize teoloji babyemera. Yumva ko niba ari umugatulika utari umugatulika ntabwo ari umukristo, yumva ko niba ari umudivantiste utari umudivantiste ntabwo ari umukristo. Ariko abize teoloji yeyo yaba umudivantiste, yaba umupantekote, yaba umugatulika, bazi ko nandi matorero cyangwa amadini ya gikristo n'afite abakristo. Icyo ni ikintu gikomeye abantu badakunze kumenya. Nuba umuntu akumva kuko yizeye ariko kuri ubwo nukutamenya Imana ahubwo. Hari n'abantu bamwe basengera muri metodiste yaje kubwiriza mu bangirikane bakamuhagarika. Abandi baba babwiriza muri ADPR baje kubwiriza mu metodiste bakabahagarika. Uko nukudasobanukirwa na teoloji. Teoloji siniki nukumenya guhiranya imyizerere itandukanye, ukamenya ko nubwo aba mudasenga bikimwe ariko mwese muri abana b'Imana, kuko Imana ni imwe, kwizera ni kumwe ariko abantu baratandukanye. Umwuka numwe, umwami numwe, Imana ni imwe ariko abantu baratandukanye. Igituma abantu bo batavuga bimwe ntabwo ari Imana ibitera, ntabwo ari Yesu bitera, ntabwo ari agakiza kabitera, ntabwo ari imyizerere ibitera, ahubwo nuko abantu batandukanye. Ntabwo twaremwe kimwe, ntitwavukiye hamwe, ntitwabyawe n'abantu bamwe, ntitwarezwe kimwe. Nibizo mpamvu tuvuga ibitandukanye ariko twese turi abana b'Imana. Ibyo rero Imana irabyemera. Twese iyo dukora turwanirira kumenya Imana, Imana irabyemera. Waba metodiste Imana irakwemera, waba umwangirikani Imana irakwemera, waba umu ADPR Imana irakwemera, waba umu restoration Imana irakwemera, waba umugatulika Imana irakwemera. Icy'ingenzi nuko pwe centrale inyigisho zacu zaba zishingiye kuri Yesu. Nta handi inyigisho zacu zibasha guturuka iyo zishingiye kuri Yesu Kristo. Niwe pwe centrale w'inyigisho zima zibasha kugeza abantu ku Mana. Abantu bemera Yesu bose rero babita amadini ashingiye kuri Kristo cyangwa babita amatorero. Aba bantu bose ntabwo batekereza kimwe ariko bose baraharanira kugira ngo bamenye Imana. Barayizi rero kuko Kristo ari umwe kandi akaba ari we pwe centrale. Abantu batize teoloji rero yumva ko udasengera mu itorero adasengeramo ari umupagani, kandi n'abayobozi babo bakabyishimira ngo baramudasengana bari abapagani. Icyo ni ikinyoma, ni intwaro Satani yifashishije kugira ngo abwire abagatulika ko ababatisi atari bazima, atari abakristo, kugira ngo abwire ababatisi ko abadivantiste atari bazima, kugira ngo abwire abangirikane ko abametodiste atari bazima, kugira ngo abwire abadivantiste ko abapantekote atari bazima, kugira ngo abwire abahamya ba Yehova ko abafite indi myizerere atari bazima. Ni intwaro ya Satani yakoresheje kugira ngo azabone umunyago uhagije. Kuko niba uvuga ngo ukijwe wenyine ntabwo urakizwa. Niba uvuga mu myizerere yawe yonyine niyo mizima, nturagera ku myizerere iri santere kuri Yesu Kristo, kuko n'abizera Yesu Kristo bose ni abana b'Imana. Ijambo ry'Imana muri Yohana igice cya mbere umurongo waho wa 12 avuga ngo ariko abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Iyo ni ingingo ya kabiri abantu batamenya. Ingingo ya gatatu,
abantu batize teoloji badashobora kumenya ni ugushira mu mwanya inzego z'itorero ntabwo babishobora kumenya ngo intumwa yakora iki mu itorero kumenya ngo abahanuzi bakora iki mu itorero kumenya ngo abavuga butumwa bakora iki mu itorero kumenya ngo abashumba bakora iki mu itorero kumenya ngo abigisha bakora iki mu itorero kumenya ngo abadiyakoni bakora iki mu itorero kumenya ngo abakuru b'itorero bakora iki mu itorero ntabwo wabasha kubimenya ngo ushire intumwa mu mwanya wayo ushire umuhanuzi mu mwanya we ushire umuvuga butumwa mu mwanya we ushire umushumba mu mwanya we ushire umwigisha mu mwanya we ushire umudiyakoni mu mwanya we ushire umuririmbyi mu mwanya we ushire umukuru w'itorero mu mwanya we utarize teoloji ntabwo baja babishobora uramubaza utese mwarimu n'umuvuga butumwa batandukanye batati simbizi ese intumwa n'umuvuga butumwa bitandukanye bitati simbizi turakora umurimo w'Imana gusa nta muntu utazi teoloji utarize teoloji watandukanye intumwa n'umuvuga butumwa watandukanye umuvuga butumwa n'umwigisha watandukanya umukuru w'itorero n'umushumba ntabwo yabasha kwitandukanya atarize teoloji ariko kutiga teoloji ntabwo ari icaha oya ingingo ya 4 rero ntabwo bashobora gushira ubutumwa bwiza mu bihe ushira ubutumwa bwiza mu bihe ngo kuvuga ngo reka dusome ijambo ry'Imana ryanditswe mu rwandiko Paulo yandikiye Abafilipi iyo amaze gusoma urwandiko Paulo yandikiye Abafilipi ari mu Kigali abwira iteraniro ngo murandeba iki Abafilipi nta bandi nimwe umuntu utarize teoloji nuko avuga ngo Abafilipi nta bandi n'Abanyarwanda Abafilipi n'ubwoko bwabayeho Abafilipi n'ubwoko bufite amateka Abafilipi n'ubwoko butuye ahantu hazwi Abafilipi n'ubwoko bufite umuco utandukanye n'uw'Abanyarwanda uravugira imbere y'Abanyarwanda ngo Abafilipi nta bandi nimwe wiza Abafilipi wagombye kumenya amateka y'Abafilipi inkomoko yabo naho bavuka ukamenya uko babayeho bakagwira ukamenya ibibazo bahuye nabyo byatumye Paulo akangukira kubandikira yabandikiye hari ikosa babonyeho yabandikiye hari umuco udatunganya babonyeho yabandikiye hari imyigendere myiza mibi babonyeho abandikira bakosora kuko inzandiko za Paulo ntabwo ari ubutumwa bwiza bwo ni inyigisho zo gukomeza bakijijwe itorero ry'i Roma bari abakristo ariko barandikirwa Abakorinto bari abakristo ariko barandikirwa Abagalatiya bari abakristo ariko barandikirwa Abaefeso bari abakristo ariko barandikirwa Abafilipi bari abakristo ariko barandikirwa Abakolosayi bari abakristo ariko barandikirwa Abatesaloniki bari abakristo barandikirwa yewe Timoteyo yari umukristo ariko arandikirwa Tito yari umukristo ariko arandikirwa Filemo yari umukristo ariko arandikirwa zari inyigisho zo gukomeza abumvise ubutumwa bwiza bakeneye gukura inzandiko rero ntabwo ari ivanjiri ahubwo inzandiko ni inyigisho zo gukomeza abumvise ubutumwa bwiza bakagana Yesu bagahindukira Yesu noneho bakaba bakeneye gukura kugira ngo bagere ku rwego rwabasha gukora imirimo myiza ishimishije Imana nizo mpamvu Paulo yabandikira iyo arebye akavuga ngiye gufata umwanzuro wo kwandikira Abafilipi abanza kubasura akitegereza imigendere yabo akabona ingeso zabo ko atari nziza akabona ko zitajanye n'ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana yamara agatekereza ataba abantu bazashorwa n'iki nuko nabandikira umuntu rero agahangara ari Goma cyangwa ari Kampala cyangwa ari Kigali ati Abafilipi nta bandi nimwe mbwira oya Abafilipi n'ubundi bwoko bari bafite umuco wabo kandi wari ufite inkomoko nabwo wawo Abanyarwanda nabo bafite amakosa yabo afite inkomoko ahatandukanye ariko iyo ugiye kubwiriza Abanyarwanda ubanza kubamenya ntabwo bashoramo iby'Abafilipi kuko n'ubwoko butandukanye bafite imico itandukanye nizo mpamvu umuntu utarize teoloji ntabwo ashoboraga gutandukanya Abanyarwanda n'Abafilipi iyo abwiriza afata ibyabwiwe Abaroma akabiha Abanyarwanda ngo nimwe agafata ibyabwiwe Abakorinto ati nta bandi nimwe akafata ibyabwiwe Abafilipi ati nta bandi nimwe iryo nshaka kuvuga ko iyi ngingo yo gushobora gushira ubutumwa bwiza mu gihe irabananira abantu batize teoloji ikindi mu buzima bw'abantu batuye utarize teoloji yibwira ko abantu bakijijwe bose bambara kimwe barya bimwe biyuhagira kimwe baryama kimwe batura mu mazu amwe
ariko abize teoloji bamenya kubitandukanya. Iyo ni ingingo ya 4, kumenya gushira ubutumwa bwiza mu gihe. Navutse mu 1959, uruhu bampetsemo nararubonye muri 1963, nararubonye barambwira ngo uru nirwo tuguhekamo, ndetse namaze imyaka 4 bakimpeka kuko nari bucura nta wundi wangurikiye. Baragumya barumpekamo nanje ubwanje bakaruntuma ari urwo kumpekamo, batija kudushakira rwa ruhu turuguhekemo. Data yari umukire, ntabwo yari umukene, yari afite inka nyinshi muri 60, nyinshi cyane imasisi, ariko ntabwo kumpeka mu ruhu bwari ubukene, ahubwo kumpeka mu ruhu wari umuco w'ahantu, ntabwo bwari ubukene. Umuntu wize teoloji rero ashobora kuvuga ati no bwari ubukene, utarize teoloji ati bwari ubukene. Ntabwo bwari ubukene, ahubwo ni ugushira ubutumwa bwiza mu bihe. Uyu munsi wa none wakwinjira mu rusengero yambaye uruhu bakwiruka bose bagasohoka, kuko ntabwo ari igihe carwo. Umuntu rero wize teoloji ni ushobora gushira ubutumwa bwiza mu bihe, agashobora kugereranya n'ibihe. Ariko kutiga teoloji, umuntu yibwira ngo utambaye uruhu kuko ariko twambaye mbere ni icaha. Bibiliya ya mbere yanditswe ku mabuye, ibyo ba Mose bakoreshaga bandika ku mabuye. Babona ko amabuye aremereye, bahitamo kwandika ku mfunzo iminoka. Za mfunzo zanyagirwa zikangirika, baje inama yo gushakisha impu abarizo bandikaho. Za mpu barazandika kuko zari zizi kurinda imvura kandi zikarinda ibyanditswe byera, ndazo zirasaza bazita za parisheme. Babaze kwandika ku mpu byanditswe byera babizana ku mpapuro, abazungu baze kuzana inganda. Iyo bavaga ku mabuye bakaja ku mfunzo baratangaraga abantu baraguye. Iyo bavaga ku mfunzo bakaja ku mpu baravanga abantu baraguye. Iyo bavaga ku mpu bakaja ku mpapuro abantu baravuze ngo baraguye. None uyu munsi wa none abantu bari kubanga abantu badakoresha Bibiliya agakoresha telefone ngo baraguye. Ariko buhoro buhoro abantu bamaze kumenya ko gukoresha Bibiliya yo muri telefone atari icaha. Buhoro buhoro biza buhoro horo. Bakibikora ubwa mbere, umupasiteri wasomeye Bibiliya muri telefone ku ruhimbi wa mbere baravuze ngo ni ikimenyetso cya nyamaswa, ngo ni antikristo. Ariko uyu munsi wa none n'abaciriritse batangiye kumenya ko Bibiliya ya telefone ariyo ibangutse gukoresha kuko ukora bikizana. Ntabwo ari icana no gukoresha Bibiliya ya telefone, ariko kuyigeraho biratangaza kuko kuva ku mpapuro abantu bari bamenyereye ukaza kuri telefone byatangaje abantu cyane. Ariko uyu munsi ntabwo bikibatangaza cyane. Hari bamwe rero batsimbaraye kugeza n'uyu munsi wa none akavuga ati sinzakoresha Bibiliya telefone. Abantu benshi bakarahira ngo ntabwo nzakoresha Bibiliya yo muri telefone. Ndetse umuntu wayikoresheje ubwa mbere imasisi ahitwa Ihumure baravuze ngo ni ikizira gihagaza hera. Ntabwo ukoresheje telefone ari ikizira gihagaza hera, oya, ahubwo ni iterambere. Kandi iterambere ntabwo rigwanya kumenya Imana. Hari igice cy'iterambere iyo gihakana imbaraga z'Imana, ariko iterambere riteza imbere abantu ntabwo rihakana imbaraga, zidahakana imbaraga z'Imana. Ni ryiza, ni ingenzi, rirafasha cyane. Rero abantu ni imyumvire itandukanye mu gukoresha ibyanditswe byera. Ubwo rero kumenya igihe burayo n'ikigira iki ni ingenzi, uko iyo abantu bagiye impaka ku ijambo riza gusobanuka neza. Iyo barebeye muri Bibiliya y'umwimerere bavuga ngo Imana yahumetsemo, ni igihe burayo n'ikigira iki ku Baprotestanti, ni Ikilatini ku Bagatolika, ni Icarabu ku Bisilamu. Izo ndimi ku muntu uzayobora ni ingenzi. Ikibazo gihari rero nuko abantu uyobora itorero utarize teoloji n'uyobora itorero yarize teoloji ahubwo ntibumvikana. Ariko hari ibyo wize teoloji yamufashisha, hari ibyo n'ibyo utarize teoloji yafashisha. Kuko niba uwize teoloji z'amategeko yo kumenya Imana, ariko n'utarize teoloji yasenga akagira icyahishurirwa, nkuko n'uwize teoloji yanasenga akagira icyahishurirwa. Ariko iyo abantu bakundanye bakuzuzanya niho haboneka inyungu nyinshi. Mu myumvire rero yo kumenya Imana muri teoloji hari eshatu, hari ibice bitatu bavuga ngo ni sifere za teoloji. Igice cya mbere hari teoloji personnelle, uko umuntu yumva Imana ku giti cye. Buri wese afite uko yumva Imana. Imana ni imwe, umwami ni umwe, umwuka ni umwe, kwizera ni kumwe, ariko abantu si bamwe. Abo bantu kutaba bamwe rero bagira imyumvire itandukanye biturutse uko barezwe,
aho bavutse, aho bigishirijwe, bakaza kuzahura n'imyumvire ndetse na jene ibigize ingingo z'imibiri zabo ntabwo ari bimwe. Nizo mpamvu yaje gusobanura, asobanura ukwari, undi agasobanura ukwari, undi agasobanura ukwari, ariko abamenye Imana bakamenya Yesu Kristo bagira imyizerere imwe kuko n'umwuka ari umwe, abo bose bari bakwiriye gufatanya bakuzuzanya. Theologie personnelle ni uburyo twumva buri wese yumva Imana uko abasha gusobanura ubumenyi bwo kugana ku Mana. Ntabwo twiga Imana ahubwo twiga imirimo yayo, twitegereza iby'Imana yakoze tukayimenyera mu byo yaremye. Uwo nicyo kitumenyesha Imana, tuyimenyera muri Yesu Kristo umwana wayo, kuko ijambo ry'Imana mu Baheburayo igice cya 1 umurongo wa 1 haravuga ngo kera mu bihe bya mbere basogokuruza bacu baganiraga n'Imana banyuriye mu kanwa k'abahanuzi, ngo ariko muri iyi minsi y'imperuka ngo Imana iganiriza ubwoko bwayo mu nzira y'umwana wayo Yesu Kristo. Mu nzira ya Yesu tumenye Imana. Theologie ya kabiri bayita theologie révélée. Iyo theologie révélée ya kabiri ni uburyo duhishurirwa butandukanye. Hari theologie personnelle ko umuntu yumva Imana ku giti cye mu buryo agarukiyeho, hakaba na theologie révélée noneho uburyo duhishurirwamo. Uwahishuriwe, umwahishurirwa ukwe, undi agahishurirwa ukwe, umwe agahishurirwa ibye, undi agahishurirwa ibye, bitewe n'inzira yizeyemo Imana. Kuko Rahana Karire yabivuze ngo ubusobanuro bugororotse bw'ishurirwa riva ku Mana mu buryo bwumvikana binyuriye mu kwizera k'umuntu. Umuntu afite kwizera kwe, ariko kwizera ni kumwe kuko biri santere kuri Yesu. Inzira rero ni imwe ariko turatandukanye. Ntabwo turemwe kimwe, ntabwo twavukiye hamwe, ntabwo twarerewe hamwe, ntabwo twigishije bimwe. Nizo mpamvu yavuga ushobora gutangara ngo ari kuvuga ibiki ngo sibyo, ariko nibyo nuko mutarerewe hamwe. Ariko iyo abantu bafite ubutumwa bwiza buri santere kuri Yesu Kristo, burya iyo ubutumwa bwiza buri santere kuri Yesu, abantu baba bafite imyizerere imwe. Noneho rero uco gice cha theologie personnelle uburyo umuntu yumva Imana ku giti cye, undi akumva Imana ku giti cye, ntabwo ari ikibazo. Imana ni imwe, umwami ni umwe, umwuka ni umwe, imyizerere itandukanya nuko tutaremwe kimwe, ariko ibyo ntibyaduteranya. Narizo mpamvu n'abasengera mu matorero ataramwe cyangwa amadini ya gikirisi ataramwe bari bakwiriye gukundana, kuko intwaro Satani nongeye gusubiramo yakoresheje ni ugutuma abantu basengera mu madini ya gikristo badakundana. Rero basengera mu matorero yose ya gikristo, navuga amadini ya gikristo niyo bita amatorero, bari bakagombye kuzuza ibyo bintu birindwi kugira ngo bazarabugwame bw'iteka. Cyangwa ice cy'Imana yakinze abantu, ariko yabikoreye iki? Ngo kwari ukugira ngo irinde icubahiro cayo, tutagera ku musozo wayo, nitumara ngo tuyimenyere. Ikiyubahisha nuko ari iby'Imana yadukinze, Yesu akazagaruka mu bwami bwe tutarabimenya. Ariko aho ugeze, niba uri kuri theologie personnelle, korera Imana ubyubahirize. Niba uri ugeze kuri theologie révélée, ubaha Imana. Naho theologie absolue, iby'Imana yadukinze ariko byayo tutabasha kumenya, tuzabimenya tugeze mu ijuru. Nandizo mpamvu theologie personnelle nuko umuntu yumva Imana, theologie révélée nuko umuntu ahishurirwa, kandi natwe twese duhishurirwa mu buryo butandukanye. Ariko theologie absolue ni igice cya gatatu Imana yadukinze abantu bose batabasha kugeraho ngo uvuge ngo numva Imana 100%. Ntabwo ari byo, kuko theologie absolue nta uyinjiramo. Narizo mpamvu y'Imana idukorera biratangaza igihe cyose, nuko tutabigeraho. Biradutangaza igihe cyose nuko tutabigeraho. Rero ibyo bita imiryango cyangwa ama association bita ngo Anglikane, Methodiste, Baptiste, Pentecote nandi nkayo menshi Adventiste, abo bose bari mu miryango ya gikristo
bari mu nzira yo kumenya Imana, kandi umugambi wayo ni uwo kwihanisha abantu no gufata ibitekerezwa mu mitima y'abantu ngo babigomorere Kristo. Izo babi ijambo twabangiriho turavuga ngo dukubita hasi ikintu cyose n'impaka zishiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, tugafata ibitekerezwa mu mitima y'abantu ngo tubigomorere Kristo. Abapantekote babikora, abadivantiste bagomorera Kristo, ababatiste babikora, Restoration Church babikora, zindi miryango yewe ya Gikristo, abo bose bahamagariwe kurwanya ikintu cyose cishiriye hejuru n'impaka zose kugira ngo barwanye Kristo, ndetse ahubwo ni bagafata ibitekerezwa mu mitima yabo kugira ngo bigomorere Kristo. Ntabwo bose byo kukubwira Yesu wari ukwiriye kumwumva mu kuzuzanya. Ariko ikibazo nuko umugambi wo kubaka imiryango ya Gikristo utarushingiye kuri Yesu. Nizo mpamvu usanga hari amacakubiri hagati y'amakominote. Imana yacu dusange kugira ngo tugire ubumwe, umugambi wa bose, umugambi wacu twese uwo kugomororera Kristo abantu bose bazimiye, ikintu cyose cishireje kurwanya kumenya Imana, tugafata ibitekerezwa mu mitima yabo kugira ngo tubigomororere Kristo Yesu. Niyo nshingano ikomeye Imana yaduhaye. Ntabwo Imana yatubwiye ngo twicare, ahubwo Imana yatubwiye ngo tugende duhindura amahanga yose kuba abigishwa ba Yesu Kristo, tubabatize tubigishe kwitondera ibyo Yesu yatwigishije. Niyo nshingano ikomeye Yesu Kristo yasigiye itorero. Imana ibagirire neza. Tumenye ko nubwo dufite imyizerere itandukanye mu miryango itandukanye ya Gikristo, ariko we centrale ubutumwa iyo burishingiye kuri Yesu Kristo burya ni bumwe. Ariko kuko tutaremwe kimwe tuvuga ibitandukanye bitewe nuko turi muri theologie personnelle, ico ni igice, na theologie revere nico ni igice. Ariko theologie ya busoro Imana yadukinze niyo yuzuye yonyine. Imana idukunda kimwe, kimwe nuko abana b'umuntu batamukunda kimwe, ariko akabagirira neza kimwe. Imana idusange kandi humugisha bumvise ijambo ryayo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Pasiteri urakoze. Ariko hari urujijo ruhari rw'abantu bamwe bavuga bati buriya abantu bize theologie ntago bagira umwuka wera. Ashaka kure urwo rujijo. Ese umuntu ya umuteologie akaba n'umwuka, akaba afite n'umwuka wera? Ese bimeze gute Pastor? Wa ahantu wasobora ko maze igihe mbona ama commentaire hirya no hino ati abantu bize theologie, ubwo byumva na hano bata abantu bize theologie n'abanyamubiri mu yandi magambo. Ni shari. Abantu batize theologie bagirira shara bize theologie, kuko n'abatarize theologie bose ntibemera umwuka wera. Abize theologie bose nabo ntibabatizwa mu mwuka wera bose ngo nuko bize theologie. Kondisiyo yo kubatizwa mu mwuka wera ni ikirukwaco, no kwiga theologie birukwabyo. Ariko iyo wize theologie ugahabwa umwuka wera biba byiza, kuko nabivuze ko umwuka wera ntasimbura ahubwo arayobora. Umwuka wera rero ayobora umuntu wize theologie yaruta utarize theologie. Ariko nuwabatizwe mu mwuka wera ayobowe n'umwuka wera yakwihanisha abantu. Ico navuga rero, umuntu utarize theologie yabwiriza ubutumwa abantu bakihana, yahugura abantu bagahinduka, ndetse yabwiriza mu rusengero, ariko ntabwo yakwigisha. Ubwo sumubajije ikibazo yasubiza iki? Nanizo mpamvu hari urwego wize theologie abagezeho utarize theologie afite. Ariko iyo bose bazi Yesu Kristo, bose biba ingenzi ikomeye cyane mu itorero. Naho kuvuga ngo abize theologie ntibagira umwuka wera nuko abatarize theologie babanga. Ariko n'abatarize theologie bose ntabwo bahawe umwuka wera. Hari n'amatorero menshi atemera umwuka wera kandi ntibige na theologie. Nk'abamwe mu miryango ya Gikristo nk'abahamya ba Yehova ntabwo bemera impano z'umwuka wera kandi ntabwo bemera theologie. Ubwo rero ntiwavuga ngo kugira ngo umuntu azabatizwe mu mwuka wera nuko yakwanga theologie. Umukristo sarangana. Akoze Pastor kwa tugushimiye, sinzi ko ico wakongeraho. Ndasaba bene data badukurikira kugira ngo muje mubanza gusoza ikiganiro cyose, maze mutwandikire tubona umwanya wo gusubiza ibibazo byabajijwe ku munsi wa gatandatu. Imana ibaha umugisha. Ni Pastor Mpazi Birego. Nimero ya telefone WhatsApp 078 669 620.
0786 669 662 kuri WhatsApp. Nimutwandikira n'abifuza amasibadisi turayakora. Igitabo ca Daniel n'ibyahishuwe abazabikenera bose bazatwandikire, tuzaba service nziza kandi bibazo ni kuwa gatandatu. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Ikiganiro naho gutaha, Imana ibaho umugisha. Tubasaba kugeza ubutumwa ku bandi. Pastor tukaba tugushimiye, nawe Imana iguha umugisha cyane, kandi tugashimiye n'inshuti zacu za Gusenga Everyday mukurikirana ibiganiro byacu. Turabashimiye, Imana kuri kumwe natwe kandi watangiranye natwe. Abumva ubutumwa bwiza bashe kubwakira n'imitima yuguruwe, kugira ngo mu gihe kizaza nugaruka mu bwiza bwawe bazagusanganire bataguye isari, kandi baragubugingo buhoro mu izina rya Yesu. Amena. Gusenga Everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.